Kongiye kuba ikaze kuri IGE Sports hano turi kuri Kigali Pre Stadium I Nyamirambo aha maze gusubikirwa umukino w'ikipe ya APR FC ndetse na Gasogi United ni umukino wasubitswe ku munota wa 15 kubera imvura nyinshi cyane kabisa yaguye kuri iki kibuga nkuko muri kubibona ku mashusho bikaba byarangiye rero abasifuzi bafashe icyemezo cy'uko umukino utakomeza kubera ko ikibuga kitari kikibasha gukinirwaho umupira nago wagendaga ariko mbere yaho gatoya ku isaha y'isaa 9 hari umukino wari wabanje kuwakinirwa ikipe ya Rayon Sports yatsinze Bugesera ibitego bibiri ku busa cy'umudefenseur Yusuf ndetse na rutahizamu w'umunyasenegal bomba akabaranyamanyasenegal Farenganye ukomeje kwigarurira imitima y'abakunzi ba Rayon Sports kubera ko atari gusiba gutsinda nk'ibisanzwe rero tukaba tuje gukora ubusesenguzi butoya cyane kuri uyu mukino kubera ko akaba tuje kunyuramo mu byukuri byaranze umukino w'ikipe ya Rayon Sports ndetse na Bugesera cyane ko wapere na Gasogi byo birangiye utabaye nk'ibisanzwe rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric Tony ukurikiye imfura Tony umeze neza cyane ibintu unamahoro unamahoro cyane imfura hane Nyamirambo ebane yabaye ibindi bindi urabibona ko nangira ise nitiza gapira kugira ngo byibuze mbashe kumera neza n'abanza gerageze kabisa asaga nakonje Yego, anyuma Tony nago turi butinde cyane tugiye kugaruka ku mukino wa Bugesera yatsinzwe na Rayon Sports ibitego bibiri ku busa ni Rayon Sports abakunzi bayo bishimiye cyane mu byukuri bari bagerageza kuza ari benshi ubirebye na morale bacyuye match eshanu za championnat Rayon Sports niratsindwa yanganyijemo kabiri itsindi n'imikino ibiri wa periwo ubikiranane Ni Rayon Sports twavuga yagaragaye gute mu ishusho by'umwihariko kuri uyu mukino wa Bugesera mbere y'uko tujya no mu ishusho rusange iri kugaragaza muri champion. Navuga ko Rayon Sports yagize cyangwa se yungukiye mu byo yari imaze iminsi itegura mu mikino ya gishuti yakinnye na Mukura ndetse na Yesu Gari kayitwaramo neza ndetse ibasha no gukomerezaho ri yasoreje imikino ijya guhagarara byo kw'amakipe y'igihugu akina nyuma yo gutsinda imikino yayo ibiri yakurikiyeho Yari yabanje kuganya imikino ibiri ya mbere muri championnat irangije itsinda umukino wa Rutsiro ndetse n'uwa Gasogi United urumva ni ibintu byayifashije kugira ngo ikomereze aho ngaho gusa nanone uko wabibonye n'umukino wakunzi bayo bari bayishyigikiwe na ntabwo bari benshi cyane nk'ubwo ibisanzwe ariko ku rwego nk'urwa 80% muri Kigali Pre Stadium bavuga ko bari bagerageje kwitabira ubwanjye navuga ko Rayon Sports kubona intsinzi wabona ko yakinye n'umukino mwiza yayifashije bijyanye n'imyiteguro yari yakoze yego ni igice cya mbere wenda navuga ko Bugesera nayo yari yagiye igerageza kubonamo amahirwe y'ibitego ariko nyezamu
ndi mbyaye navuga ko kare nari ndi kubaza abantu twicana nyise noneho uyu mugabo yaba noneho yakonfirimye izamu ari ukuntu ndi kumana passier yaje abantu bashidikanya kubera sezon nziza aragize mu magaju ariko navuga ko niba wenda byarakanguye kandime niba amaze gufatisha championa n'igihugu muri rusange ku mwaka wa kabiri nekereza ko kandime byaye yagiye akora ama save ariko kurundi ruhande arakaza makartire njye zamu abugesera nawe abantu baribuka uburyo yakuyemo bukomeye bwa fanganye mu gice cy'ambere ndetse n'umukino uhagararaho gato yakubera ishoti rya rikomeye yaramaze gukuramo ariko navuga ko Rayon Sports mu kibuga yihariye umukino iratambaza cyane umuntu yavuga ko kuri iyi mikino itanu Robertinho ari kugenda amenyera kuko umuntu wenda nirefeye ku interview yatangaga mu imasha za gishuti yavugaga yuko we iyi international break yamufashije ati hari abakinnyi batabashije kubona umwanya babashije gukina noneho naba abenshi bari basigaye bagerageza kubona automatisme sirutunga accès yaba abanya Senegal arimo Omar Yingi ndetse na Yusuf waje gutsinda igitego nimero 29 wasinze igitego cya mbere kuri corner na Kevin ubona ko ani kapiteni nyine aranima match aranima umukino ama assist ari kugenda bameshwa kukona ni uzitera assist y'igitego cya kabiri ubona Kevin nawe mu byukuri uri kwitwara neza navu umuntu yakibaza Robertinho nono ari kugenda fatisha gake gake nkuko wenda mbere yuko ngera nawo ku cya Robertinho warubanje kugaruka ku bitego byatsinzwe ni bitego biza kugarukaho ni babibonye abakinnyi babugesera ku bitego byombi bagaragariza klasifisi yo ku ruhande ko habayemo kurangara cyangwa kurarira nko ku gitego cya mbere cyatsinzwe na Yusuf Ndiaye ni umupira waruvuye muri corner awutsindisha umutwe ariko mbere ko corner iba bwari uburyo bw'umupira wakuyemo na Arakazama Kartur nyuma yo guterwa na Fanganye Fanganye byasaga naho yasize na Cyadukunde Eric ariko nanone harimo akantu gato ko kurarira abatoza cyangwa se team manager wa Bugesera n'abakinnyi barimo bakiza Jean Paul bagiye kubwira umusifuzi wo ku ruhande wa mbere Karangwa Juste ati wakabaye wasifiye kurarira kuri uru ruhande ndetse nawe ubona ko asa n'ubyumva cyangwa se nawe yabibonye ko ashobora kuba yari yasigayeho gato kuri action ubwo kiba kibaye igitego cya mbere no ku gitego cya kabiri wabibonye nabwo abakinnyi ba Bugesera FC bagiye kurekarama ku musifuzi wo hagati Ishyaka bamubwira ati nabwo ku nshuro ya kabiri cya kabiri cyo barakaye cyane byagombaga kuba nanone offside ku mupira muhire Kevin ateye ukagera kuri Fanganye agatsinda nabwo urumva ko ni ibitego biza kugarukwaho mu buryo byabonetsemo cyangwa se uburyo byatsinze kuba byakoze ikinyuranyo ariko nibyo biza kugarukwaho ukenye na Bertinho nibyo n'umuntu navuga ngo atangiye gufatisha uri buka Rayon Sports yari afite mu myaka 5 ishize atwara shampiyona mu 2019 ni ikipe itandukanye harimo ikinyuranyo cy'imyaka myinshi ariko ubona ko atangiye kumetriza cyangwa kubaka ikipe none ikomeye ashobora kumenya ngo ndaza kwikinisha gutya ugiye kureba uko yaje habura igihe gito ngo shampiyona itangire akina imikino mike ya gishuti niyo yabashije kutoza ku ruhande rwe ariko kuri iyi nshuro mu mikino itanu maze gukina muri shampiyona ubona ko maze gufatisha nta kabuza uko agenda amenya abakinnyi be uko agenda akemura ikibazo cya barutahizamu Rayon Sports yatangiranye ashobora kugenda abona resulta nziza kuko uyu munsi nubwo Police itarakina umukino wayo izakina ku cyumweru ariko banganya amanota ku mwanya wa mbere urumva ko birimo kuza yego birimo kuza ubu Rayon Sports ni ya kabiri n'amanota 11 irarushwa ibitego bitatu na Police nayo ifite 11 ariko yo izigamye ibitego 8 Rayon Sports ikazigama ibitego bitanu nibyo hari akantu wenda wasiri uyu mukozi wa Rayon akazamo na n'umuvugizi wayo Ruben Ngabo ari ukuntu bavuga wenda bashyenga bashotorana ariko ari utuntu duke abagenda bavuga ukumva mu by'ukuri dufite logique warugerageje kugikumoza bavuga ko Robertinho yaje atinze nk'ibyumweru nka bitatu gusa ekipe yari nshya abakinnyi bashyashya imvune nka barishari badahari ba majari wari ukuntu bari baravunitsemo ubona bigenda bigorana ndetse ni axe yabo usibye Omar Yingi uyu musore wundi wasinze igitego nimero 29 nawe yaje avunitse ariko ubona bijyamo sirtu noneho na rutahizamu ari kugenderaho ubu ngubu Fanganye yatsinze ibitego bibiri muri match ebyiri za gishuti zeruka AS Kigali na Mukura yewe n'ubu ngubu yagitsinze umukino we wa mbere wa shampiyona wenda kinnye ariko n'uwa gatatu muri rusange ubariyemo n'izo za gishuti
buri munsi atsinda buri munsi atsinda noneho Rayon Sports yarenze igitego kimwe yari yatsinze ku Magaju nako kuri Rutsiro yari yatsinze na Gasogi ubu ngubu noneho yageze muri bibiri wasiri kare wenda kuri televiziyo abantu barayibona no kuri Jsport n'abavuga ati ubu ngubu noneho tugeze muri bibiri bavuga ati ibintu tugeze muri bibiri wenda Rayon Sports yo niyo ngiyo sinzi ko ari cyo dusoza ari cyo twakomozaho kuri umukino wa peri na Gasogi bitabashije kuba kubera imvura nyinshi yaguye kuri Kigali pe no mukino abenshi barabanza bagahera mu mizi yawo akavuga ngo watindijwe no kuba generateur yatinze kwaka cyangwa yari yanze kwaka gusa ni ikibazo cy'igenerateur cyagaragaye mu minota ya nyuma y'umukino wa Rayon Sports nubwo batangiye kwicana ubona ko ifite ikibazo ari umwotsi mwinshi wazamutse w'umukara abenshi babona ko ashobora kuba ishyamba atari byeru umukino urategerezwa wa saa moya urumva bigora saa kumi n'ebyiri amakipe yagombaga kuba yishyuhije n'amatara yaka ariko ntabwo ariko byagenze kugeza hafi saa kumi n'ebyiri na mirongo ine navuga ko aribwo amatara yatse na mirongo ine n'itandatu wa makipe atangira kwishyushya umukino watangiye hafi saa moya na mirongo itatu n'itandatu n'ubundi ariko nyuma y'iminota cumi n'ine hari mu mvura nyinshi biba ngombwa ko abasifuzi n'abakapiteni baza gusuzuma ikibuga babona ko umukino utakomeza ubwo ntagihindutse uzakinwa ejo mu masaha aza gutangazwa na Rwanda Premier League yemeje ko uko byagenda kose uzaba ejo ku cyumweru ahubwo amasaha niyo ataragenwa niba n'ubundi yagomba kuba naryo rivuga ko ari amasaha makumyabiri n'ane ni muri makumyabiri n'ane wenda n'ukumenya niba kubera ko ejo ari ku cyumweru bazarindira wenda bongere utangire saa moya cyangwa se kuko saa cyenda hano hari match ya polisi na Gorilla biranashoboka ko wakwigizwa imbere bakareba uko bashobora kubigenza cyangwa se niba n'ikibuga cyahindurwa ku bwumvikane bw'amakipe yombi ubwo ni icyo nkeka ubuyobozi bwa Premier kuko urumva nanone gufata match ya saa moya ejo ku wa mbere ni akazi niyo mpamvu usanga burya imikino y'aya masaha bayishyira nko ku gatanu cyangwa ku gatandatu nibyo ngibyo nkeka ko nabyo bagiye kugenda bakicaraho bagasuzuma muri aya masaha ibyo ari byo byose ubwo umwanzuro tuzawumenya ndetse n'umukino w'ejo tukaba tuwurarikiye kuri igihe.com mu buryo bwanditse uko uzaba uri kuba nk'uko uyu munsi cyangwa se n'indi minsi yose dukunda kubigenza n'ubundi bazaba wudukurikiye yego ngayo nguko rero tukwibutsa ko nyuma y'ijorone ekipe y'igihugu irahita ijyamo ya cani itangira kwitegura imikino y'ijonjora rya mbere ifitanye na Djibouti aho umukino imikino yombi izabera kuri Stade Amahoro hano mu Rwanda umukino wa mbere tariki 27 undi ukaba tariki 31 nimwe ubwo reka twese tugumye gutegereza umwanzuro wa Rwanda Premier League turebe igihe uyu mukino wa APR ndetse na Gasogi uzabere iyi ngiyo ni Jsport ari byinjiro ze na mugenzi wanjye Eric Toni reka tubashimire mubwira ko highlight ya Rayon Sports urayisangaho hano ibyo wasiri abafana batangaje cyane ko abareyo bari mu bicu niba ariko nabivuga yewe n'izindi contents zigiye zitandukanye byegeranyo bigiye bitandukanye ubu ngubu hari n'icyegeranyo gishyashya kiriho cy'abakobwa bakundanye n'abakinnyi benshi cyane iyo nayo n'indi documentaire ushobora kugenda ugasangaho mukomeze mugire ibihe byiza cyane iminota cumi n'itanu niho umukino ubaye uhagaritswe n'abasifuzi bumvikane n'abakapiteni b'impande zombi bayibona ngo
nyuma yo kugarukana n'abakapiteni b'impande zombi basanze ikibuga kidashobora gukomeza gukinirwaho umwanzuro ukurikira ni uwo guhagarika umukino undi mukino nk'uyu nguyu biteganyijwe ko nta gihindutse ukinwa mu masaha 28 uvuye ku gihe umukino wari wabereyeho murakoze ugire ubwo